Niko se? Eh. Wowe wandaya, wowe turavuga turi ku meza nawe ukavuga. Junior. Junior. Ariko reka Mamisi, reka nkubwire utaranavuga, si ukuguca mu ijambo. Uyu muvandimwe wawe nta jambo afite hano. Ye baba we, nta cyo kuziba munsi. Urihangana, maze kubyemera ko wihangana nubwo turi abakera kabisa, uzahabwa igikombe cyo kwihangana. Iyo bitch mwegeranye mwonsi ibere rimwe ikaba yaragutwaye umugabo, ukaba wicaye ubyihanganiye. Ari jyewe namutwika. Abagore tuzajya tuvuga n'indaya zivuge. Ceceka aho ngaho mbere yo gukomeza ibyakurikiyeho. Ewe we, ni umuriro! Noneho ndakubwiza ukuri, dore ino boro. Noneho hano kwa Rugema hahise hashya hashya. Niyo mpamvu hano handitse ngo kwa Rugema abagore bararwanya. Fight yarabaye, baramenagura, baramenagura. Ndizera neza ko utegereje episode ya 62. Mu gihe uyitegereje, banza wumve kino kiganiro, uri busobanukirwe neza amatsiko ya marwe. Mana we, kora subscribe, ndetse wowe wayikoze uri umuntu w'agaciro, nawe utarayikora yikore kugira ngo dukomeze tubane mu biganiro byacu. Iyi niyo channel yonyine wabonaho ibiganiro bimeze neza bigendanye na filime Inzira y'Umusaraba, dore ko ba bana baza bakabapfunyikira, ariko ngewe nababwiye ko nta kubapfunyikira kuko ngewe nigerera kuri terrain. Ubu busesenguzi nk'uko babivuga, utigereye kuri terrain uba uri kubeshya abantu. Ngewe nje kuguha ukuri. Ngewe uri kumva nitwa Ibrahim, nkaba mbakunda cyane. Ndazi neza ko namwe munkunda, ariko ni ukubera iki mutajya mujya muri comment mushyiremo n'udutima? Ariko man, inshwi, ndabikundira. Mvugira ngo ese we murakoze. Sinizere neza yuko ufite amatsiko y'ibintu ngiye kukubwira. Ibintu ngiye kukubwira ni ibintu byiza cyane. Akenshi nkunze kuvuga ngo abwirwa benshi akumva bene yo, cyangwa umwana w'imfubyi yumvira mu rusaka. Abenshi bamaze kubivumbura neza. Nawe mushyashya, umva neza, kuko ntabwo ndi bubikubwire byose. Ibyakurikiyeho ni icyo bita kukubonjesha. Akenshi bamwe bakavuga ati ni ugusogongeza umuntu wawe. Yego, ndagusogongeza, si byo se? Reka nawe. Nizere ko umwaka wutangiye neza. Turi mu kwezi kwa mbere ku matariki cumi n'angahe? Cumi n'angahe se yarageze? Cumi n'angahe? Ni nka 11 cyangwa n'abiri, ni aho ngaho. Nizera yuko mumeze neza. Iyi niyo channel yonyine y'ubwenge ushobora gukoraho subscribe, ukajya umenya amakuru agendanye n'Inzira y'Umusaraba kuri boro iyo ari yo yose yasohotse, ndetse n'akazakurikira. Benshi bambajije ukuntu Emile amerewe. Emile ndibuze kumubaha saa 12 z'umugoroba, ndibo bakorera ikiganiro cy'ubuzima bwa Emile. Hano nabakoreye kino kiganiro cya Nyirantambara na mukeba we ndetse n'umugabo wabo, ndetse bateraniye n'umugabo. Ari abantu bangahera se? Buriya si batatu mwana? Ni batatu, baranarenga muri filimi. Rero ikomeza kwabo, ndizera neza yuko wayirebye, ndetse nushaka usubiza inyuma ubanza urebe ako kaporo gatangiye, uhite umenya ibyakurikiye. Ibyakurikiyeho ni ibi ngibi ewana, ni ibintu bya danger. Usibye nyine ko umugabo yahabaye akabahosha nyine nk'umugabo wabo, ariko bahise bavuga ko umuriro watse. Ariko mu bindi bice Nyirantambara yakamejeje ko adakwiye kuba hari uno mugore, akwiye kumutwikana n'umwana we bose akabatumura. Kandi Nyirantambara muramizi, Nyirantambara ni umuntu wa danger ku ntambara nyine, ni Nyirantambara. Rugemana nawe arabyitwaramo gutera? Ibya Rugemana byaba bigiye kujya ku mugaragaro. Ehe, kanifatire ifoto. Ubu ngubu abantu banjye ndabakunda cyane kandi mwese mbahoza ku mutima. Nizera njye nkunze kubabwira ati njya mbara buri kintu cyose. Iyo wakoze sub urabimenya, kandi umwana w'imfubyi buriya yumvira mu rusaku. Ni byinshi ndabivuga, ndetse uko bizagenda. Abantu bakunze kumbaza ngo Iribageza na Cyusa bimeze gute? Iribageza na Cyusa, Cyusa arimo koroherwa, arimo koroherwa nyine, babonye ubutabazi. Nizera nyine ko ayo ni amakuru mbahaye. Agace gashobora kutazasohoka, kazasohoka muri 20, muri 64, kubera ko gasho nyine. Ni ibintu bagenda bapangapanga, ariko baba barabishutinze tureba, twebwe twigerera kuri terrain. Niyo mpamvu tubabwira ngo mukore sub, mudutere inkunga, tuzamuka twegere hejuru, noneho tujye dufata amavidewo bari gushutinga aba ariyo tubereka. Si byose, mukore sub mwese, ndetse wowe wakoze sub uri umuntu w'agaciro. Nawe utarayikora ugeze hano, yikore kugira ngo mudusupportinge, munadusharinge, mukore ko mutange comment na like, munadusharinge kugira ngo twagure inkuze yacu, twagure iyi channel. Iyi channel si iyanjye gusa, ahubwo channel ni iyacu twese, aba big family 100%. Nongera nkubwira ngo umererwe neza, weekend nziza, ugende uryoshye. Nimba ufite ibiceri, nimba nta n'ibyo ufite wihangane. No ntabwo umuntu ahora akennye. Imana iba ikwiye kumurebaho nawe ikagira icyo imuha. Nongera nkubwira, turamutse ufite ikintu cy'inkunga ushaka kudutera, cyangwa support, cyangwa kwamamaza icyo ari cyo cyose, watwandikira kuri iyi nimero: 0782 97 52 37, 0782 97 52 37, cyangwa ukaduhamagara 0794406355, ukaduhamagara ari ikintu ugiye kutugura. Abantu muduhamagara ngo turabasuhuza, turabakunda, yego muradukunda, turabizi. Abadukunda batwandikira kuri ya WhatsApp navuze mbere, tukabasubiza, tukaganira. Ndetse twakoze na TikTok yitwa Big Family, mugende mudufollowinge kugira ngo noneho ibintu bishye neza fresh. Ubundi ndabemera cyane. Sawa, musigare amahoro, Imana ibarinde. Mu kanya ndagaruka mbaha ikiganiro cya Emile ukuntu amerewe, kandi ndabaha n'akavidewo noneho k'ukuntu amerewe. Murakoze.